Ushaka se pe. Ubwo ntabwo ari gupfa. Ariko ujye wibuka aho uvuye, umenye ko hari abantu batumye uhava, kandi abo bantu urimo urabiyambura. Umunsi wagiye kugira ikibazo, n'ukuri ntawe uzakugirira impuhwe. Kuki wababaje famille yakubaye hafi, Jackie? Man, ndi umuntu, ndi umuntu, ndakosa, urumva, nk'uko undi wese yakosa tu, nk'uko n'abo ngabo bari kwifuza ko ibyo byambaho nabo bakosa cyangwa bakisangayo, cyangwa ababo bakisangayo. Ikintu ahubwo ngewe nabashimira, barakoze kumba hafi, ariko nanabagaya. Ihangane, Jackie. Ikintu nabagaya ni ikihe? Umutima wanjye numvaga nabonye famille, nabonye umuryango utanyifuriza ikibi, man. Man, ntabwo nzi kuba indyarya muri buno buzima, ariko majije kubana nazo. Ariko si bari kuki turi abagome, bro? Sasa izi video zombi zisohotse nyuma y'aho Jackie akoze video atuka umugabo witwa Kensi. Ni video mwese mwumvise, nanjye nayikozeho, aho Jackie yakoresheje amagambo akomeye ntakirirwa nsubiramo aka kanya kubera ko mwayumvise ahantu hamwe cyangwa ahandi. Ariko nyuma y'aho abantu bamugaruriye bakamubwira uti: "Jackie, warengereye, wakoze amabara, wakoze ibiki n'ibiki, ibintu wakoze ntabwo ari byo", nibwo yafashe umwanya agakora iyi video asa nkaho asaba imbabazi. Bamwe bati ni ya marira y'ingona, abandi bati n'ubundi ibyo wari wateguye wabigezeho, uwo watutse waramututse, uwo wahaye akanyina warakamuhaye, n'ubundi garuka nyine ubeshya abantu ngo urimo urasaba imbabazi. Mu by'ukuri ku ruhande rumwe guca urubanza ntabwo ari byiza, guca urubanza, kwifuriza umuntu ibibi ntabwo ari byiza, ariko nanone nk'umuntu mukuru, nk'umuntu w'umubyeyi, nk'umuntu ufite ahazaza nyine ukuntu aba arimo barapanga ibintu byiwe, kubona video nk'uriya ukayibona ku mwana nka Jackie, yihaye umugabo nka Kenisi, yihaye umugabo umuruta, yihaye umugabo yakabaye yubaha mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuko nk'uko nagiye mbigarukaho, ni umugabo wakamunganiye se, yaba bavugana cyangwa batavugana, ariko akamwiha muri kariya kageni, ni ibintu bitakiriwe neza muri sosiyete. Nyuma y'aho bitakiriwe rero, murabizi mu minsi ishize Jackie yararwaye, famille yamubaye hafi nk'uko nawe abivuga, famille yagerageje kumurwaza ni iya papa Buryohe na mama Buryohe. Jackie rero amaze gukora ayo mabara nk'uko nari maze kubibabwira, iyi video ya mbere nabanjemo ni iy'umugore uwo mama Buryohe, agaragaza uburyo Jackie nta kinyabupfura agira, yakabaye ajyanwa mu kigo ngororamuco akajya kugororwa. Okay, ni ibintu byagarutsweho n'abantu benshi, ariko Jackie we aravuga ati: "Mu bantu bakabaye banyifuriza ibintu bibi, ntabwo mpamya ko ari iriya famille." Njyewe rero ntabwo naje ku rundi ruhande ndi kugira ngo mvuge, njyewe ndagira ngo twiganire kuri famille ya mama Buryohe. Icya mbere ndagira mbwire Jackie ko nani umuraperi nani Diplomate niwe waririmbye ngo inka yaneye ku gafunda amase ajyaho, noneho akayongwe, niba ari akayongwe, karaza agakuraho ya mase, akanyamanza kagize ngo kageraguruka karishimye ko bakagiriye neza, ka kayongwe gahita kamira ya nyamanza. Umugani urimo cyangwa se inyigisho irimo ni ukuvuga ngo umuntu ukugiriye neza wese ntabwo ari kaba agukunze, n'ukugiriye nabi wese ntabwo ari kaba akwanze. Ikintu mvugiye ibi bintu ni ikihe? Iyi famille ya mama Buryohe na papa Buryohe ni famille tutakwita ko ari famille y'imberakuri cyangwa se ari famille iri perfect. Impamvu ya mbere, ni famille yemeye kugurisha identité yabo, murabizi uko babayeho. Ni famille badatinya gushyira ibiki na biriya hariya hanze, abaha bazi ko abantu bose bari bubarebe. Kuvuga ngo rero wowe hari ikintu bagukoreye ugire ngo ni urukundo, aho uribeshya cyane, aho uribeshya cyane, kubera ko iriya famille ntabwo ari famille wakwicaramo uvuga ngo iyi ni famille yandwaniriraho rukomeye, iyi ni famille yanyitangira hahandi ndi kubona ko nta wundi muntu nsigaranye, iyi ni famille yamfasha mu gihe cy'amage runaka. Kuko ngira ngo abantu bajye bakurikira ibiganiro byabo cyangwa se n'aba wenda na mbere yaho gatoya, ni abantu batatinyaga gukora ibintu byose abantu babireba. Urumva, niba rero baremeye gukora icyo kintu bari kurwana na views, bagakora icyo kintu bari kurwana no kugira ngo abantu babamenye, bavugwe, bagire ki babone ayo mafaranga yo kuri YouTube n'ahandi. Wowe ntabwo uri ikintu gikomeye ku buryo kukugambanira mu buryo nka buriya byagorana. Icyo nshaka kukubwira ni iki rero, Jackie? Muri ubu buzima umuntu ahura na byinshi, umuntu ahura na byinshi, duhuriramo na byinshi, ariko ikintu kiba gikenewe ni mu mutwe hawe. Ukunda kwitereka imbere y'ama channel menshi, ukaganira ku ma channel menshi, ukagira ibyo uvuga, ukagira ibyo uvuga, ariko ndakubwiza ukuri, abenshi muri bariya mu gihe cy'amage ntabwo ubabona. Baba bakwishyuye, baba batakwishyuye, mu gihe cy'ibibazo ntabwo ubabona. Icyo ugomba kumenya ni ugufocusinga future yawe wenyine, ukamenya kubana n'abantu nk'uko wenda ngarutse ku byo mama buryo hakubwiye, ukamenya kubana n'abantu, ukamenya uburyo bwo kuvugana n'abantu, ukamenya ibyo ugomba guhisha n'ibyo utagomba guhisha. Donc, ukabika amarangamutima yawe, kubera ko abantu turi banini, abantu turi bagari. Njyewe uraza ukicara imbere ya kamera yanjye, nkakubaza ibyo nshaka, narangiza nkaguta mu mutego, ngahita nkwivanamo kubera ko nyeze ibyo nkoze. Ariko we ntabwo, wowe urakomeza nyine kubera ko utafite ya akili yo kuba wamenya ngo: "Ese uyu muntu tubanye mute?" Papa Buryohe na Mama Buryohe ntabwo ari famille yo kwiringira, ntabwo ari famille yo. Ibyo bagukoreye nyine hari ibyo, ese ibyo bagukoreye batapostinze ni ibihe? Ibyo bagukoreye batashyize hanze ni ibihe? Ubwo nibwo iyo niyo famille uvuga wari wabonye, igakubaho, igakumenya abantu, donc iga nyine, iga sosiyete uyimazemo igihe, iyi mihanda uyimazemo igihe, iga abantu kandi ubigire kubamenya.